Ariko madamu, ukubite ku meza ubibone. Bwase bikora urwo rusatsi rumeze nk'urwa Samusoni rwogoshesha ivide. Uravuze ngo ushaka kuntema, ariko madamu, ugira abazimu bajya bagutera cyangwa warasaze sinabibona? Ukabona ishyano wakiwerewerewe, uravuga ngo ndwara abazimu, hari abo wanerereje. Aha. Umva, uyu munsi turabonana, ibyo bizuru bimeze nk'iby'imibirikira ndabikweduye. Ubwo wa mugore we, nutangendaho neza, ibonaniro ririra mu bitaro byo ku Bashinwa. Ugize ngo Ariko imbwa yambaye fime yaberwa, icyo nzi ko naryama mu bitaro nawe nkusize ufite igisima ku kuguru. Ariko madamu, wibonyemo iki? Nakubwiye ngo kabona iwanyu hashya wa mbwa we. Kapatarare mu nzembe wandaya, uratinyuka ukazunguza iyo minwa yawe, wagira ngo ni imiguno y'ikariso, ukantuka ngo ngende imbwa, ngende imbwa. Uri imbwa rimwe, uri imbwa kabiri, nta n'indi mbwa yakurusha ubutwari mu bubi. Ariko Mana yanjye, ubu wamaye ishyano, ubona tuzashobokana? Uzi ko umuntu yagukubita iki gipfunsi ku gahanga akabyimbye nk'igiti cya ruganzu, gagahita kabyimbura. Ariko kubivuga utabikora, ngo nkwereke ko washatse umugabo wari uzi ko ari umugore. Ariko wapfuye yarihuse atabonye abagore ba 2025, wagira ngo ni abazimu bihinduye abantu. Mu by'ukuri, nk'ubu ko dutangiye gushwana tutaramarana n'ukwezi, tuzasazana tumeze gute wa mugore we? Musaza, nukomeza kuzana ubwo buherere se ko nzakwica, nzatuma umusaza. Umuntu w'umugabo arifata akabyuka yigorora, ngo ntabwo yakoropa umugore ahari. Si byose nyine, njyewe nunamye nkoropa ushinze ijigo mu buriri, nagukubise se nkahakoropa uri muri serumu. Kwa jina la Noneho Yesu. mu gihe wumva ko utafata itorosho ngo ukorope mari, bizagera aho ngaho ujye ugenda no kurya iwanyu. Ariko akasakumiro baho, njye kurya mu rugo mfite iwanjye. Ceceka wowe wa mbwa we. Ariko madamu, wagiye wihana akabanga, nk'ubagize umuturanyi wumva uri kunyita iryo turo. Ibyo bimbwiye iki? Hari uyobewe ko hari igihe umuntu ashaka umugabo akarutwa nk'uwaheze iwabo? Ariko mwabigora iki? Ubwo murumva umuntu azajya yemera ko mumusakuriza ku manywa na nijoro? Nutabyemera uzimuke, hano ntabwo ariho haba inzu honyine. Njye mbimura, ubuyobozi bwa bumara icyo abaturage nzabarega. Umuntu ajya kwitorera agatotsi mukaba murasakuje gusa. Njye nimwongera kunsakuriza nzabishyira mu buyobozi. Watinze, nimba nta tike ufite umbwire nyiguti, utaza kugera ku kagari wananiwe, ukananirwa gutanga ikibazo cyawe neza shaka. Sha, ni ukuri mumaze kuba ikibazo pe. Ariko njye njya nibaza, mwagenderewe n'abazimu cyangwa mwatorotse indera mutamazimye? Umusazi ukuruta n'uwese, uraza wihura mu ngo z'abantu, uri mudugudu, uri munyesibo base, cyangwa uri mukuru w'akagari? Muri ibyo byose mvuze ushinzwemo iki? Aha ndi kumva nanjye ushaka kuntuka da. Gusa message nayiguhaye ngiyo, urongera kunsakuriza ndahita mbatorera ubuyobozi. Nakubwiye ngo nimba nta n'itike ufite umbwire ngo utegere moto ikugeze ku kagari, utaza no kugerayo wananiwe ukabura uko utanga ikibazo cyawe ushaka. Eh, sawa nyine, gusa mbaye nkuteguje. Sha, ni iki kibazo cy'aba bantu na perezida ubwo atagikemura. Mada, si urebe urushyi unkubise, si urebe urushyi unkubise. Mada, wetonze impamagare mabukwe mubwire iby'ishyano yamaye, ntabwo byavamo ibi bintu. Ariko ubwenge bwawe bwanyu divorce n'umutwe. Muzikize. Aha igakorwa mu bifu. Kizise kandi. Mu kanya mvuze ngo uyu. Nyine se uvuze ngo? Ukajya witabira telefone iruhande rw'iyanjye bituma ibura rezo. Mana yanjye, Mana yanjye. Mada, iryo tegeko ko nta tumanaho ryaritangaje warikuye he? Ndi mu rubanza nawe, uzongere witabire telefone iruhande rwanjye nzayimenagura ishyire umutekinisiye ayigure piyesi. Ariko wa mugore waranzengereje rwose kuva tugishaka. Uzi ko iyo nza kuba ndi umuntu utihangana ubu ngubu mba naragiye gereza? Ahubwo ndi kubona n'ijya uzahajya, kuko ndabona ushaka kumpagika mu rugo rwanjye. Wawe. Kuri uko ubyibazaho, uribuka mu myaka yashize ngukura mu kiyede kubera sima warabaye umweru wagira ngo ukubara ibigori, none umaze kubyimba, none usigaye ushaka kumpagiraho. Madamu, utazatuma niyahura. Aya mahirwe se nayakore ko nahita njya gutanga icya 10 mu rusengero? Turashize none. Data. Naje, naje. Mwinjire, mwinjire. Muraba murakomeye? Uriya umukobwa wanjye. Ni karibu. Komera cyane muzehe. Umeze bute buzo? Nari ndaho. Ni amahoro se sho? Ntabwo byaba amahoro gute se n'uriya mukobwa wawe? Gute? Ah, komera cyane. Birakomeye. Uracyaraga kumurangana na kiriya gikobwa cyawe da. Uko bimeze. Naho ubundi se? Naho se Rusisibira, mumeze neza ariko? Turaho, data bukwe. Ndabona umukobwa wanjye yarabaye inzobe, nimba ari uko tudaherukana, ariko umugabo abanza kukwitaho, ndabona yarabaye inzobe cyane. Yewe, ni ukuri pe, ugira ngo madamu arakubeshya. Mu minsi iri imbere umugabo araza kongera imiryango y'inzu pe, kubera ko washimye urugo. Dore se bana ba ko muduhamagaje igitaraganya, mwageraga mutubwira ko abaje mu minsi iri imbere muzamba kuzukuru. Mabukwe, urebye nyine n'ibyo mu byo twari kubabwira uyu munsi birimo, ariko icy'ingenzi twashaka kubabwira ni uko tuzibaruka mu kwa munani pe, mu kwa munani bwo bizacamo urebye. Bana bacu, simwumva? Twishimiye ko mubyara mukagura umuryango. What? Ufite ikihe kibazo wowe? Bose uri kubona mfite iki? Njye ndi kubona ushaka gushyanuka. Ariko mada, wajya ushyiramo pause ukananyubaha mu by'ukuri. Ko urimo satani sha, ntabwo ari gusa. Ariko wa mugabo wagiye wiha akabanga, umukobwa yinjiye agasanga uri gupfuna usiga ku myenda nk'abana, ubu yavuga ngo Tuna nk'abana si? Uri kumva imyaka 70 mfite ntari kubyibuka? Ariko imbwa ziraguye. Madamu, utongera kunuka ibyo bisatsi bimeze nk'ibiziriko by'ihene nkahita mbikurura. Hasi bigerageza, ubwanwa bumeze nk'ubwere mfite gupfura. Wasi uri Imana n'umwana w'Imana mwamuhambye izuba riva, none wowe uri kurata igishinya cy'umutuku n'umusatsi. Ariko urabizi, reka ninjire mbwire mabukwe ko nshaka divorce, ntabwo nakomeza kubana nawe wanshinze. Gapfupfuka amaso wanjye geraho, nidutaye mu maso ameze nk'amatara y'indege ndayatoba. Uri imbwa, uri na garafurere w'ibigoryi. Isuku igira isoko pe. Action. Sha, ni ukuri mumaze kuba ikibazo pe, gusa ngenda. Sha, ni ukuri mumaze kuba ikibazo pe, gusa njye njya nibaza mwatorotse Ndera mutamaze ibiti. Action. Kubera sima. Kubera sima wagira ngo Kubera sima warabaye umweru. Wagira ngo ukubura ibigori. Kubera sima warabaye umweru wagira ngo ukubara ibigori. Wari ubikoze, subiramo, twagiye. Ariko basha. Action. Urarwana sura uwuhe? Upima ibiro nk'iby'ikibiriti ngo. Ibiro upima ni nk'iby'ikibiriti ngo urabe na mana ba. Ibiro ufite ni nk'iby'ikibiriti, ntabwo nk'iby'ikibiriti. Subiramo. Ndakubaha se uri Imana n'umwana w'Imana mwamuhambye izuba riva, none wowe uri kurata igishinya cy'umutuku n'urusatsi rubi. Subiramo.